urumva rati byo nakubwiraga kiroso arije bangombwa ko umuntu yihanga Danger Zone Music wihangana bitera kunesha bisaba kubasha bisaba kigihe cyose garukuri mu cyasha bisaba ubushisho utazugururira cyasha Tibuke muri kaga story ka baba na nyash kwihangana si bishyashya mwese muzi nkuru ya Yobu mutima ukomeye ni ukora kazi na nubu munagera ku ntego yarawuye na sababu ni kumwe wumva hari n'abanyura muri rihabu ni patience bikeneye attendance bikeneye time bikeneye care bikeneye truth all day ni kumwe umunaguhe mukira wowe ukirinda kubigira intambara ni kumwe ubabaruka byimenyera na ukuri cyo kurya no kwambara kwihangana n'ubutwari mujinya n'ubugwari kubabarira uwakwangirije kwirengagiza uwakwendereje ibifite umumaro kuri wowe byo ni byinshi gusa wibuke ko ibiri imbere ari byo byiza kandi byinshi iyo ufite icyo ushaka ahantu hose ugeze ukisha make abantu baba bari maso barekereje inshuti yanjye ijya ugenza gake pole pole njo mwendo misiyo buri gitondo twakwirinda ihangana niko kwihangana we zana bana rana azibra umunyarwanda kira so medic Danger Zone Music Rwanda ibwami Mungu wanyu rwabugiri Danger Zone Music.